bura rero abasirikare dore imbogo no kutabaza kure baba ari ku kazi bamaze iminsi badakora ibintu aragutunganya rwose ukanamushimira ugataha wishimye rwose amugira ibiki ngo aramutunganya uwaguhumurashi umwana umaze iminsi ku kazi akagutunganya ndakubwi akakuvangavanga inguni zose ariko kabivuga nk'aho wagira ngo baramutunganye akagutanamura wamfura weye mwemwe abasoda mwe nimureke mbabari gwa musundi gwarangwida gwari gwabyimbye gupima ibiri ijana na magara matatu kabakaba imbere imbere ni ukiba kabakaba imbere inyuma n'umususu kabakaba imbere Furusto ndamukunda Natoya kongura mukundura mukundura ndamukunda kunde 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 Firi yange aho buraye Firi abaririmba ni he Firi yango nari nara ngo singangira ngo amadorari singani uko za madorari Apo yemera ngo nokora sasa no mukore Nyeso urabona ta kwemera umuntu mu star nka Ire yamuganiwe nzaza Detomen ngira ngo murabizi hano welcome again ngira ngo murabizi ni kuri Tibu TV show ni ya TV ibaha ibyiza beza mbega mu gihugu cyiza ni ibyiza gusa ni imyidagaduro yewana no kuba kubita show hano ni kuri Tibu TV show icyo utabanza kureka gukora no gukora subscribe share and comment kuko hano ni wabo wa show uyu munsi none twabazaniye our legend ni kuvuga ngo ni yakanyawe n'uwo bita Dore Imbogo. Alright, Dore Imbogo byari bimeze bite? Tumeze neza. Mumeze neza. Angira ngo uyu munsi look ni neza waje kureba umugabo wawe bita yakamwana ngira ngo nago Dore Imbogo turakora umva Dore Imbogo show. Nge nago njya nkunda abantu bansoma kandi njya nkunda kubibabwira keshi ntago mbikunda pe. Na ukunda abantu bagusoma? Nakunda ngo ndumuntu usoma. None yashakaga kukwiba kabizu. Ariko Dore Imbogo ni kuri kw'Imana. Ntabwo ari kuvuga ngo nshaka kukwiba kabizu. Uburyo uri kuba mwiza muri mwe. Ntabwo mbikunda wenda. Izina ry'Imana Dore Imbogo. Uburyo nagukunda, urukundo nagukunda. Ndetse ubundi uranyanga. Uzi ukuntu uri kuba mwiza. Ushaka kunsomagura. Arashaka gusomagura kandi udashaka kuvuga gusomagura ukuntu uri kuba mwiza muri iyi minsi wa mugore se wazanye yaragiye uzi ko nsigaye ngukunda kurusha na mama wambya no hari ikintu naje kubona noneho ibirombe yambaye oh my god mbega guhera hasi kuzamura ariko yaka wabanje kumureba wowe oya njyewe Dore Imbogo nago murebera kubyo yambaye Dore Imbogo uburyo ateye urumva umubiri afite itota afite Dore Imbogo izina ry'Imana ngiye mbibwire n'abanyarwanda muri rusange Dore Imbogo ni izina ry'Imana uri icyuki ngiye kumera nka cya gihe cya Rizase abantu batakuzi wenda bakureba kuri kamera ariko umuntu utarakwegera neza ndababwiye mwabakobwa mu Dore Imbogo ni icyuki kiraruta abandi bose babonye izina ry'Imana sha Dore Imbogo uri icyokerwa umwana ni mwiza ndabivuze mwabana Dore Imbogo ni ukuri kw'Imana Imana imaye ubushobozi nakujyana no mu bindi bihugu wamujyana mu bihe bihugu wamujyana no mu bindi bihugu nko mu bihe bihugu wamujyana mu mutembereza mu bus Dore Imbogo namwe ati nzabanze ndeka gacupa byarananiye none dore wakicari kugira ngo me nureka gacupa yaka nzagukunda rwose ariko mu gihe utarare kicu nge nawe ebana turi kure nk'ukwezi ariko Dore Imbogo ibyo bintu niko bimeze ibyo avuze tubwire hari igihe ayireka nk'icyumwe menya ni minsi ibiri bari umunsi umwe kongera akayisubira yarangiza ariko nta kizami ni uko ibintu by'isogarega ni bibi ariko wandiri wagiye umenye ko ngukunda serious wagiye umenye ko ndabizi ariko izina ry'Imana ndagukunda nge mbibwire n'abanyarwanda izina ry'Imana ndagukunda biri se ariko ubundi wandirimbiye kuri kakari arakaririmbo ntuza ngo mama wa pampa afite nimba bakitaga iki ako karirimbo yakakaririmbura kazi ntago nkazi rwo Dore Imbogo mu kanya arahantu twari turi numva akaririmbya aho nayo nzi neza turirimbira akantu basi iriho kaba gatoyeza
uraza iririmbe jewe turirimbe ariko njye ukintu kiri kuncanga nizo ndirimbo mu muziki imbogo kuri kuba nziza cyane mana imbogo n'abajama eba n'abajama bakurikiranye interview kabisa izina ry'Imana dore imbogo ari kubicyuki byata dore imbogo eba nusiga ufite umuntu kwitaho mwana nabitubwiye Imana se n'umuhungu wayo se ubashinzwe iki Imana n'umana n'ishye Imana n'umuhungu wayo se niwe bari kukwita niwe bashinzwe kumenya oya bakamenya niba nariye cyangwa ntari oya na mwana ubungu oya udurera kigenge byo dore imbogo gitubwiza ajya mvugisha ukuri ubu nta mwana rwose uri kukwita kubyere ku kibazo cy'umubiri rwose mva ntawe pe nawe kamukubitiro izina ry'Imana ito tufite muri iyi minsi izina ry'Imana ntago bereye ari umuntu umuka ari umuntu umukanya wandi yakara arambwira ngo ngombonye dore imbogo kirampa inyamasheke ngibutare gukora indirimbo abo mpamagaye bakanshinyikira bati twebwe ntitwakukunda twebwe dore imbogo tuba dushaka bize kaminuza babaganga ahubwo na ufite akazi k'ubuganga ngo andangire Ahubwo ahubwo ngiye amukanya ari umuntu wandi yakara arambwira ngo dore imbogo ngo yabaye mwiza ngo n'ikimenyimenyi ngo ikintu bita ngo bure amabuno ngo yaraje dore imbogo ari kuba ngiye dore imbogo nyikubona bwa mbere ngo kubita inkoko za buri munsi umva ntaza n'ukuri yo nini ya gasombe mugane wa Fabrice nkatamira gashogoro numva ngo we neza nakikanga ko kubesha n'igihugu cya demokarasi mugane w'abasaza ngo ni demokarasi Bano bana kibazo pe. Ubu ngubu uheruka kurya umushogoro ryari. Mishogoro se. Mishogoro yo ndi nyamasheke ndayikunda niyo ndagenda nkashira udushyimbo hari akuziko nkajya kudusoroma nka tudivura da. Arya umushogoro ya kaora wose. Umushogoro ngo surumva ngiyewe. Urumva nabe birwa. Aba yagutekewe nande se yakanagwa ajya urya rabeshya. Umushogoro ni wa wundi kera batekaga mu cyungo icyo bita cyungo ugereka kudushyimba kanyunyuza makuko na wari wa utekaho nako mwumba ati da ukarya ukumvura komeye ari kintu cyakuvuga ari kintu cyakubwira abanyarwanda dore imbogo tukibonana bwa mbere twahure kuri excellence kwa Manibu dushutingira Kanumba dore imbogo ni izina ry'Imana kuva wakwinjira muri entertainment iri toto sigaye ufite ufite umwana uri kukwitaho nawe yakano ufite umwana uri kukwitaho kuko tugihura bwa mbere ni kuri kw'Imana duhurira kuri excellence izina ry'Imana uri kubyibuha uri gusa neza ibuno ryaje akubundi yari yakubundi bambwira ngo narananutse Nese ubundi yari yakuririmbira kukaririmbo gashyashya siga afite none se amavuta uri kwisigana na ariko harimo aramakabya nkuru Izina ry'Imana dore imbogo uretse no kubeshya abanyarwanda uri kuba mwiza cyane n'imbere njye wakitunguka njye wagitunguka nabanje kugira ngo nimi na nundi mu minsi uje nagariwe noneho noneho imyambarire ntabwo imyambarire njyewe ndi kureba umubiri we uburyo ibana akeye dore imbogo urakeye ibana inyuma no kumutima ariko cyakoze munyamba abantu nyema muri guhindira uso wabyutse wenda yaka wabyutse ugasanga yabaye umugore wawe wenda yabyutse mbega hari ukuntu bakonjaraja dore imbogo ayo mahirwe imana ungiza amahirwe nkabyuka nkasanga uri umugore waya turi mu rugo rwanjye mugira wowe muri ku gitanda mwemaye nka tata kukumayo munezero nyine byutse ugasanga muri kumwe mu gitanda ni gute mbega yabaye umugore wawe ni gute wawe wanjye iby'igitanda byo ni ibisanzwe kumva gusa ngo uri madamu wanjye isaha yose ngo ukeneye ndakubona ukamba hafi urumva izina ry'Imana imbogo n'ijuru niyo ryarorera nyibanira nawe kugeza igihe nzavira mu mubiri ntabwo uzajya mu ijuru se ujya mu ijuru nzajya ariko turi kumwe tukabanza tubanye hano ku isi no mu ijuru tukazagerayo ariko turi ku mwana wenda reka tubaze dore imbogo abyutse wenda agasanga umuntu bita yakamwana ni umugabo we wenda wowe wabyifatamo we wabyifata bute wabyakira umuntu arabyuka agasanga ni umugore atagiye gushaka nyine ku mugaragaro yele ni ukuvuga ngo aho ngaho ni ukuvuga ngo ni kwa kundi bishobora nyine kuba nyine byabaye nyine nagenda habona se nagenda ninjoro wagenda habona wagenda habona imbogo usigaye wambara n'agasuti asigaye wambara usigaye ushyiramo isuti ya
fititunda hano sharireze. Chafititunda rireze shawa. Nago yarabari sutenge. Uniwe. Cyakora umwana uri kugutunganya ari kuryikirira mu abantu. Ese ibintu bifitaga. Uniwe. Ibyo bintu uniwe. Ni izina ry'Imana. Ese tunganye beke. Umwana uri kugutunganya ari kurya mana yange. Dore indyo yuzuye. Oya turirimbira ku karirimbo k'Imana basi itudushyira no muri Yesu. Abasore twumva akaririmbo k'Imana kugira ngo ubwire na ave no kuri izi nzoga zamubaza. Nose usubushake bwiyabishatse nayireka. Ndababwiye abanyarwanda umwana uri gusamura dore imbogo. Uyu mwana ari kurya. Ariko umva. Umva dore imbogo wenda reka nkwisabire harakaririmbo muri iyi minsi. Ngewe ndimo gukunda ako ngira ngo nawe nakumvisha ugacurangamo ngo suwe juka kayago fole. Karirimbe ho gato nakantu gato nyine uririmbe ho basi gato. Umugambi w'Imana suwesho. Oya gashire muri ntuza noneho kazamure noneho twumveka mo gakete. Umva ntago nyizo hamagare nyiraza iririmbe. Magare yakwa zairirimbe. Nahamagare nyira. Ngo ntago umufana yakona. Ukatirana nira. Ubwo mazi za morodi gene zonze. Ngaho turirimbire ku ya melodi. Turirimbire ku ya melodi ya karibu gufasha. Ndirimbo ya naneisese. Nyene. Ngepfiriya ngepfiriya. Zabanza nishare hasi nyifate nyimenye. Ngepfiriya ngepfiriya ngepfiriya. Aho buraye pfiriya abaririmba ni he. Ngepfiriya ngo nari nara ngo sinyangira ngo amadorari. Sinyani ko za madorari. Singirira ringo mbona madorari singani kosa madorari kuko mugambe w'Imana suwesho ni yayagoni nziza uko ngena ko kuyifata na bunayifata wera turanayikunda nina nziza ni nziza mugambe w'Imana suwesho kuko nanyira yoshimye ukunda nziza yagumwangira ikikandari wakoze nago mwanga sinamukunda suramukunda simukunda sinamwanga none bera iki nta nibyo nkunda nta nibyo nanga kubera iki kubera iki ibintu bintu bijya mu hagati na hagati kubera iki ibintu ubishyira hagati na hagati simwanga sinamukunda full stop nta nibyo nkunda nta nibyo nanga full stop yeah full stop yewe yago ngenda mukunda ndamukunda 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 cyane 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 inde inde uzamukunda kunde hato yakongura mukunda mukunda ndamukunda uzamukunda kunde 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 namukunda kuba ngo yagura mukunda bya dana ako yago ni umwana mwiza kweri nange ndamwikunda aho gatonga ariko sinzi icyo yapfuye na yaka kuko yakatwara huraga agahita ambwira ngo umuntu wa mbere nkunda ni yago ngo agahita mushimira utwara abanye yago ibana turakora na twabane fresh kuri cyano iki kwatigeza kwambura ubusa ngo agutuke ngo umeze nka Edward Bamori ngorana na yago ngorana na yago warukira umukozi wo mu rugo ntabwo ubizi ndabyo dukorana ikiganiro bwa mbere warambwiye tungo dukorana ikiganiro bwa mbere wambwiye yuko umuntu wemera ari umuntu bita yago ngira ngo aranamushimiye icyo gihe icyo gihe ikiganiro twakoranye na Rehema ikiganiro twakoranye Karemako the choice. Ikibazo afite ngo kubera ikiyago turaza. Ngo kubera ikiyago. Ushaka kugira umugore. Nyirasaza n'umugore yewe tujye mu bukwe bwe. Amukugira se ba. Arize se kamukugira. Akugira umugore ba. Ngo ashaka umuntu w'umugore wizuzi gukora ibintu byose. Kandi wowe. Yes and that is the. Yagushimye. Wap. Aso urabona umuntu w'umustar nkawe yagatakwemera. Yabona uko arazaza n'umugore. Nyeso urabona atakwemera umuntu w'umustar nkawe. Naba ndiye pfire ya mugani we. Nzaza. Wabirepiriya. Wabirepiriya. Wabandepiriya. Epiriya mwaza. Epiriya mu mushogora ho mwabaza. Mushogora mu myumbati. Ariko yagorera ndi. Abana bari mu myumbati. Yagwe pi. Ariko epiriya. Ariko yagorawe. Yagorawe yapfuye habi. Yari ibyo ndirimbo hita wumva hantu yabaga ngo epiriya mu mushogora. Imana yamukuye ahantu kure. Imana yamukuye kure. Ni babana babana ba moroti. Yaragiye. Bere kwa mu myumbati. Urano wo muta. Eh mu myumbati epiriya epiriya. Aho yabaga mu myumbati. Nago yabaga mu myumbati. Yabaga mu mata. Nese none serata reka nkubwiye. Wowe ibintu bimeze bite? Ba no kuri kw'Imana yaka.
wamwumvise Esther Sheri wanje kandi agera mu bana akavuga ngo namugwa Esther Sheri ndi kumwe na Dori Mbogo bebe ya nokitesha umutwe pa ngo nduta nabatesha umutwe neze kandi utangiye kumufuhira kandi wavuze utamusha wowe uri guhamagara muntu usa natuyobye ari mushuka ko nimwemere kandi afitundi afitundi arimo aranamwitabira no mu kiganiro ndi muri servini kumwe na Dori Mbogo ari kugo cinyuma uzime narimo gukora mubwire mubwire ari kugo cinyuma nta makuru afite nta makuru afite kandi tozi kiganiro nda nta makuru afite umva ngo mubwire akire mubwire saku mubwire twumwe mubwire twumwe Sheri mubwire ngo twumwe mubwire two tuje tukamuvugisha ariko wenda Dori Mbogo Dori Mbogo ndabazi nyine abakobwa b'i Kigali baratukana hari naho twajyaga tugira inyamirambo bakadutuka ngo dore ngo ukuntu ngo biri kugenda ukuntu ngo biri kugenda ngo bitatwa nshaka kuvuga gusa yago nawe yavuye kure ngo ipfiriye wa mugani mu mushogo ariko kwanza wamubonye telefone asigaye afite Dori Mbogo wasi nayifite aka nange mfite gatushe wayibonye cyangwa nabyo ya ya kwaste oya karirimbo k'Imana twumve akoze ngeze ko nzindirimbo nyinshi z'Imana no karirimbe nyina ko akaje twumve aka nyina yakatwakire Yesu Kristo akaje mbanzi nyinshi no karirimba kubonye yewe biruhanya tuzakuzamuka yewe biruhanya tuzakuzamuka we karirimba ko usuzugura abagabo tuzakuzamuka yewe biruhanya tuzakuzamuka usuzugura abagore tuzakuzamuka yewe biruhanya tuzakuzamuka we usuzugura abayobozi tuzakuzamuka yewe biruhanya tuzakuzamuka uturirimbireho basi ku karirimbo ka Bruce Melody nimba k'Imana wanze kukaturirimbira aya karaka turirimbiye ku ka Bruce Melody z'Imana ngende ganze indirimbo nyinshi uturirimbire ku ka Bruce Melody twumve nk'umuntu umustari rega kweri ubu uri umustari abantu bese baba bagushaka somebody called somebody called nyine turirimbire ku ka Bruce Melody Morodi sa amama kare he kwanze no kuza kwikumbya kandi twaramutumiye ngo azaze kwikumbya oka turirimbireho twumve ka Bruce Melody akari se kwani nyinshi nazo akushaka nyina kuza izina ry'Imana Dori Mbogo ukuntu uri kuyaga muri iyi minsi izina ry'Imana utamuje kukimara amafaranga nagukurwaho ni serere amafaranga se ni gice sibari kuguhamagara reka tugire vuba utahe kimara amafaranga ntacyo bari kuguhamagara ngo uhute kimara amafaranga ntacyo uzi bajye kuguha ibimara amafaranga arababa ibimara amafaranga kimara amafaranga so wakizi Dori Mbogo ntacyo nzi nka kandi wo kizi kandi uhakanye uko utakimwa neza ngenda kizi nyene ntago wakimwa kimara amafaranga ko n'ubwa mbere usanze sari igitoki neza ibitoki ngenda bifite yewe ntago nge nabyiburiye neza yaka yaka Dori Mbogo wamubonye utuye umunsi nge vibe zandenze noneho yanze no kuturirimbira kuri ka karirimbo basi ka Bruce Melody ka Bruce Melody kuko mu myumbati cyangwa kaka mu afite nyinshi wamenyerimbiye aho turirimbira ako mu myumbati twumve mve yo yashigiye na kera nayo ngo karirimbe ariko akanyirimbe niyo yanzaniye munezero ngo karirimbe twumve ngo karirimbe twumve kabisa umve yani yakera Dori Mbogo araryoshye mwaba ngo karirimbe yire twumve sha imwe ya Dori Mbogo araryoshye mwaba tipe mwe cyane cyane mwaba sodam mwaba sodam mwaba sodam mwe mwana Dori Mbogo araryoshye mwana uzamuvutura bwambe mwana uzamuvutura bwambe sha mwana uzamuvutura bwambe sha wanyu mu kibiri ya mu mugi mubana nasi tubabarire ukaririmbe ho twumve wakomera umwana w'umurashe kabanza kakuvotora w'umusoda se w'umurashe abasoda ntabuzi se naguza barashe
abarashize ne biki aratubwiye ko ngira ngo abasoda n'abasirikare baramagesha ibara abasirikare amagesha ndabese nge avugiye hanga mbonye n'umusirikare hanga umva na muri umwe wabonaka abasirikare babatinya akunda tanga ni marejeje shaka no kure ku imana z'ukuntu baragiye kumubita uzukuntu baryoshye ibintu reka umwana reka uzabandure n'umwana w'umusirikare agusokoze wumva ukuntu akuryoshye vuye kuzana umunyu bari kugenda bose bahetse imbunda bari kugenda batoza umurongo bari kugira nk'iriye abasenda nyura ubundi bamaze mu nzira noneho nyine nyura mwagati umva baranyirukankana ngo wagara ngo n'ukuri umwana ngo tubatugukubise bura rero abasirikare dore imbogo ni ukutabazi kubera baba bari ku kazi bamaze iminsi badakora ibintu aragutunganya rwose ukanamushimira ugataha wishimye rwose amugira ibiki ngo aramutunganya uwaguha umurashi umwana umaze iminsi ku kazi akagutunganya ndakubwiye akakuvangavanga inguni zose ariko kabivuga nk'aho wagira ngo baramutunganyije waguha umwana uvuye mu birunga akagutandamura mwana w'inkotanyi akagutandamura wamfura akamugira ibiki atandamura iki dore imboga atandamura ibiki atadore imboga aza nanjye nkubarire kagutunganya sha none se turirimbire ku karirimbo ka Bruce Melody njye najyaga numva ukunda kuririmba uturirimbo twa Bruce Melody karirimbo twumve njye ndirimbiye wo kundihe njye akundirimbira kose rwose ndadukunda yewe avuga iyo ukunda none se njye iyo nkunda niyo ukunda wowe vuga iyawe ikinyafura kizi wapi ikinyafura kizi ubanzi yayindi niba ngo yari iyihe niba ngo ari amateremusi y'ibikoma ngo n'ibyayo babike iririmba yiretwumve bamukorere ngo iba ari za burushete ngo bamurinde ibiki imana niba niyihe se ubwo iyo ndirimbo yaka wayimenye wowe ngo mukorere burushete ngo mumurinde ngo iba ari ibiki ngo turirimbira k'inyuma iyo bita k'inyuma nayo nsi nayo ndirimba bita k'inyuma Bruce Melody kandi njye mbaririmbira akarimbo karyoshye niba wanze kurimba ngo yemwe mwabasoda mwe nimureke mbabari ngo musundi rwarangwida rwari rwabyimbye gupima ibiri ijana na magara matatu kaba kaba imbere imbere niyo kiba kaba kaba imbere inyuma ni umususu kaba kaba imbere yemwe mwabasoda mwe nimureke mbabwire ngo musundi rwarangwida rwari rwabyimbye gupima ibiri ijana na magara matatu kaba kaba imbere imbere niyo kiba kaba kaba imbere inyuma ni umususu kaba kaba imbere iyo ndirimbo bayita kaba kaba nyituye abana bose barigabiru abariga ko kereke pare za runyona aho ngaho afungo thank you very much none se dore imbogo wenda ngiye ndashaka ko tuza gusoza mu kanya ndashaka ko dusoza ariko uduhaye sho turirimbire ku ndirimbo zawe wenda dusoza udukubite imirongo ye hari indirimbo natangira mu murenge wacu indirimba njya no kuri radio rusizi nirwa nyamazayo rero ngaho yiririmbe twumve iravuga ngo kira kandi kumva nyibakiwe turirimbire twumve nk'umuntu nka superstar gutabeho ngoma ngoma y'abanyarwanda urakabeho ngoma ngoma y'imihigo urakabeho ngoma ngoma y'umurage kabeho ngoma ngoma wampaye ijambo nzataramira muri ngoma mbyine nibutsira ijambo nzataramira muri ngoma singisira ijambo nzataramira muri ngoma ndirimbira ijambo ntikabeho ngoma ngoma y'imihigo kabeho ngoma ngoma wampaye ijambo dore imbogo ni zari ry'imana umbabariye tugakunda nahitanye no gusenga ako karirimbo ako karirimbo turirimbire ku kandi karirimbo nashaka ko dufata nk'iminota ibiri tujya gusoza turirimbire akandi karirimbo noneho dufate nk'iminota ingahe dusoza karirimbo keza cyane none mwami ndi muto cyane nanjye mfite impano nayihawe na Yesu wanjye ubwo azagaruka tuzabana mu ijuru nzajya mpora ndirimba ehe
nkabugenza nkabugenza nkabumenya uzame niyungura nibindi byose bigenze mu gihe gikwiye umwami wanjye n'umubwenge bwiza nkabugenza nkabumenya uzame niyungura nibindi byose bigenze mu gihe gikwiye mwami ndi muto cyane nanjye mfite impano nayihawe na Yesu wanjye ubwo nkiri muri iyi si nzajya mpora nshimira Uwiteka Imana ni he mwami wanjye n'umubwenge bwiza nkabugenza nkabumenya usame niyungura n'ibindi byose bigenze mu gihe gikwiye cyokora ukaririmbo ni keza kabisa nuze yakagiye mu mana na kakabizu yashakaga ngira ngo yisukareka ngira ngo kakabizu wakare ukabakabesha kore ku mabere umanuke gato kore ku mukondo umanuke gato kore ku kimara amafaranga Sofia nukamube Sofia nukamube nasanze atetse ibirayi nkura mu cyanjye ndacyo Sofia nukamube bajya ngo bandi bari kwiririmba Sofia nukamube nge no abajya kabazi dukamube nabarashe bajya babyuka birukana babiririmba so murakoze cyane itwas yakamwana ngira ngo TV show subscribe comment and sharing I leave you thank you very much dore mbogo ngira ngo murabiza uri yakamwana nikagenda nikasoza ibigane ikiganiro ngira ngo wenda ritusorezeho dukubitira kuri andirimbo yawe ngo ni dore Iroma nako ari Iroma Iroma ngaho kadusorezeho kabisa ugakubitaho kujyana n'abakurikira TV show baryoherwe kabisa Iro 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 iroma iroma ni mungoro ya data isi ni biyuzuye ni bya data ayo bayimigabane yose igiyigizisi yitahira iroma mungoro ya data iroma ni mungoro ya data Afurika yose igera iroma iroma ni mungoro ya data tubona imigisha iturutse iroma mungoro ya data iroma ni mungoro ya data Iroma iro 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 iroma iroma ni mungoro ya data isi ni biyuzuye ni bya data ayo bayimigabane yose igiyigizisi yitahira iroma mungoro ya data iroma ni mungoro ya data Alright ngira ngo murabizi hano ni kuri Atibu TV show tubaha beza kuri TV nziza ibaha ibyiza amakuru meza kugiye kiza ni kuri Atibu TV show ngira ngo biganiro byiza ni akagaruka dore imbogo no wanyu muzatwandikira muri comment mutubwire nimba mushaka yuko kuri Instagram ni Atibu Atibu ahantu hose wanshaka ukambona kabisa tukakomeza kubaha show ushaka undi muntu dore imbogo dore uyu munsi twa twamuzanye alright nakagaruka ikiganiro ciao ciao dore imbogo babwire bakore subscribe share and comment na ikiganiro nakagaruka alright ciao ciao.